Ese wajyaga wibaza abahanzikazi beza cyane kurusha abandi mu Rwanda? Muri iyi video ngiye kukubwira top 5 y'abahanzikazi beza cyane kurusha abandi mu Rwanda. Niyo mpamvu usabwa kubana nanjye kuva ino video itangiye kugeza irangiye kugira ngo utaza gucikwa. Tuguhaye ikaze. Nk'ibisanzwe, turahera ku mwanya wa gatanu tujya ku mwanya wa mbere. Nkwibutsa, niba uri ubwa mbere ugeze kuri uyu muyoboro wacu wa YouTube, ukore subscribe, ufungure n'inzogera kugira ngo utazajya ucikwa na update z'ibyamamare tukugezaho. Twihuse cyane, turahera ku mwanya wa gatanu. Ku mwanya wa gatanu turasanga umuhanzikazi witwa Bwiza Emerance. Uyu ni umuhanzikazi wamenyekanye ku izina rya Bwiza, akaba afite ubwiza buhebuje kandi bugaragarira buri wese. Uyu akaba ari umuhanzikazi uzi kuririmba mu njyana nziza kandi zitandukanye, kandi akaba ari umwe mu bagiye bakorana n'ibyamamare mu muziki mu Rwanda, twavuga nka Bruce Melody, aho bakoranye indirimbo bise Ogera, ikaba yararebwe na 4,100,000 ku muyoboro wa YouTube wa Bwiza. Naho iyo yakoranye na The Ben yayise Best Friends, irebwa na 3,800,000 ku muyoboro we wa YouTube. Si ibyo gusa kandi, yagiye amenyekana no mu ndirimbo zitandukanye, twavuga nk'iyo yise Ahazaza, aho yaje kurebwa na 5,300,000. Urumva yuko uyu ari umuhanzi Bwiza, izina ari ry'umuntu, niyo mpamvu rero yaje kugaragara kuri uyu mwanya wa gatanu w'abahanzikazi beza kandi bakunzwe cyane mu Rwanda. Twihuse cyane, turahita tujya ku mwanya wa kane. Ku mwanya wa kane turasanga umuhanzikazi witwa France Mpundu. Uyu ni umuhanzikazi mwiza cyane kandi akaba azi kuririmba haba mu ndirimbo z'urukundo ndetse n'izindi zitandukanye agenda akora. Bityo bitewe n'uburyo agaragara, uburyo avuga ndetse n'ibindi bikorwa akora bitandukanye, niyo mpamvu byaje kumuha amahirwe yo kugaragara kuri uyu mwanya wa kane w'abahanzikazi beza kandi bakunzwe cyane mu Rwanda. Yagiye amenyekana mu ndirimbo zitandukanye, nk'iyo twavuga yise Nzagutegereza, aho yaje kurebwa na 4,600,000 ku muyoboro we wa YouTube. Ibi byakomeje kumuzamurira ubwiza bwe ndetse no kumenyekana ku rwego mpuzamahanga. Twihuse cyane, turahita tujya ku mwanya wa gatatu. Ku mwanya wa gatatu turasanga umuhanzikazi witwa Ariel Wayz. Ariel Wayz ni umuhanzikazi wagiye ukundana n'abandi bahanzi, twavuga nka Kenny Sol, Juno Kizigenza. Buriya mbere y'uko Juno Kizigenza akundana na Ariel Wayz, Ariel Wayz yabanje gukundana na Kenny Sol, nyuma akundana na Juno Kizigenza. Bagiye batandukana cyangwa se bashwana bitewe n'ibimwe bitandukanye, nk'aho byaje kugaragara mu ndirimbo ya Ish Kevin yise Full Stop, aho Juno Kizigenza yaje kuririmba ko yakatiriye ingurube zigize Kong muri verse ya mbere, naho Ariel Wayz we aririmba indirimbo yise Good Luck, yifuriza amahirwe masa Juno Kizigenza, gusa avuga yuko ari sure ko Juno Kizigenza agikunda. Ntibyatinze, baje kugaruka mu rukundo, bakoranye indirimbo bise Injyana. Uyu Ariel Wayz akaba ari umuhanzikazi udasanzwe mu ndirimbo z'urukundo ndetse n'injyana nziza zikunzwe mu Rwanda, akaba yaramenyekanye mu ndirimbo yakoranye na Juno Kizigenza bise Away, aho yaje kurebwa na 6,700,000 ku muyoboro wa YouTube wa Ariel Wayz. Twihuse cyane, turahita tujya ku mwanya wa kabiri. Ku mwanya wa kabiri turasanga umuhanzikazi witwa Marina Deborah, akaba yaramenyekanye ku izina rya Marina. Uyu Marina ni umwe mu bakobwa cyangwa se abahanzikazi cyangwa ibyamamare bikunzwe cyane mu Rwanda, aho yaje no kugaragara muri top 10 y'abakobwa bateye neza kurusha abandi mu Rwanda. Uyu Marina yaje kuvugwaho kuba yarongeresheje ikibuno, ariko we yavuze ko ari abamubeshyera cyangwa se ari abashaka kumusebya bitewe n'uburyo yimereye cyangwa se bitewe n'uburyo afite ubwiza budasanzwe kandi bugaragarira buri wese. Uyu Marina yakomeje kuba icyamamare ku rwego mpuzamahanga, bityo akaba yaje kugaragara kuri uyu mwanya wa kabiri w'abahanzikazi beza cyane mu Rwanda kurusha abandi. Yagiye akundana n'abahanzi nk'uwo twavuga witwa Yvan Muziki, aho bakoranye indirimbo bise Urugo Ruhire, igakundwa cyane. Nyuma yaje kuvuga yuko abona ko ashobora gukundana n'umuhanzi witwa Muneza Christophe bitewe n'uburyo agaragara, gusa mu minsi ishize yaje kugaragara nanone yasubiye mu rukundo n'uyu muhanzi witwa Yvan Muziki. Ibi. Nibyo byahaye amahirwe Marina kugaragara kuri uyu mwanya wa kabiri. Yamenyekanye mu ndirimbo zitandukanye, twavuga nk'iyo yise "Avec Toi", ikaba yararebwe n'abagera kuri 2,200,000 ku muyoboro wa YouTube wa Marina. Twihuse cyane, tugiye ku mwanya wa mbere. Ku mwanya wa mbere, mbere y'uko tuhajya, nagira ngo nkubwire yuko niba ari ubwa mbere wageze kuri uyu muyoboro wacu wa YouTube, ukore subscribe, like, share na comment. Nimba uhasanzwe, ndagushimiye cyane. Utange igitekerezo cyawe muri comment cy'uburyo wabonye ino video, utubwire niba ari umuhanzikazi ubona yaba ari mwiza twibagiwe, ndetse utubwire n'uwo yari gusimbura. Twihuse cyane rero, tugiye ku mwanya wa mbere. Ku mwanya wa mbere turasanga umuhanzikazi witwa Butera Knowless. Ndazi neza yuko umuzi, kuko uyu afite uburambe budasanzwe ndetse n'ubuhanga bugaragaza ubuhangange mu gukora umuziki ndetse n'ibindi bikorwa byinshi bitandukanye, bityo bikamuha kugaragara neza ku rwego mpuzamahanga cyangwa se icyo twakwita international level. Uyu yagiye amenyekana mu ndirimbo nyinshi zitandukanye, zaba iz'urukundo ndetse n'izindi zitandukanye, ndetse no mu njyana zikunzwe cyane mu Rwanda. Uyu muhanzikazi Butera Knowless yagiye amenyekana mu ndirimbo zitandukanye cyane, nk'iyo twavuga yise "Te Amo", aho yakunzwe cyane, ikaba yararebwe n'abagera kuri miliyoni 4 ku muyoboro wa YouTube wa Butera Knowless. Uyu Butera Knowless akaba ari umuhanzikazi wicisha bugufi, bityo bikamuha amahirwe ndetse no kugaragara neza imbere y'Abanyarwanda bose muri rusange, ndetse no ku rwego mpuzamahanga, bitewe n'ibikorwa agenda agaragaza hirya no hino. Uyu kandi ni umwe mu bahanzikazi bakize cyane mu Rwanda, niyo mpamvu yaje kuba yagaragara kuri uyu mwanya wa mbere, bitewe n'uburyo ari mwiza kandi akaba afite umutima mwiza, bikaba bigaragarira buri wese. Wowe wabanye nanjye kuva ino video itangiye kugeza irangiye, ndagushimiye cyane. Nizeye ko wakoze subscribe, like, share na comment, ukibuka gufungura inzogera kugira ngo tutazajya na update z'ibyamamare tukugezaho, haba ari ibyamamare byo mu Rwanda, muri Afurika ndetse no ku yindi migabane itandukanye y'isi muri rusange. Ntiwibagirwe gusiga igitekerezo cyawe muri comment cya video y'ubutaha twazagukorera. Niba ari ikibazo ufite cyangwa se igitekerezo, tubwira muri comment tukagufasha, ndetse tukanakubwira n'uburyo ushobora kugikemuramo, bityo tukagendana neza mu kumenya amakuru.